Yasashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje mwese hanyuma nabazumva nabazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahemegisha abafite ibyifuzo Imana ibisubize abarwaye Imana ibakize ndifuza ko tugira uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana umuntu wese aguwe neza kandi mbatureho rwose ibisubizo biva ku Mana mu izina rya Yesu. Tugiye kureba ijambo tubona hano mu itangiriro igice cya gatatu. Reka tubanze dusenge. Mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe, ngwino ubane natwe kandi ube muri twe, ngwino twigishe, ngwino utuvugishe, utubwire icyo ushaka kutubwira Mwami, duteze amatwi, turiteguye. Mwami Yesu turagukunda, turagukeneye, turakwifuza ngwino rero tuganirize mu ijambo ryawe kandi abaryumva bose uyu mwanya n'abazaryumva nyuma buri wese abonemo inyungu bose bazabonemo inyungu kandi buri wese avomemo imufasha mu rugendo tujya mu ijuru mu izina rya Yesu amen. Tugiye gusoma ijambo niboneka mu itangiriro igice cya gatatu twagomba guhera ku murongo w'8 tukageza hepfo ariko byaba byinshi ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana ihana inzoka na Adamu na Eva. Ntabwo dusoma aya magambo yose ariko ndashaka gusoma gusa ku murongo wa 11 ngenda simbuka kugira ngo ngere ku ntego Imana yampaye uyu munsi ngo iramubaza iti ubwo Imana yabazaga nyine ubwo na Adamu ninde bakubwiye ko wambaye ubusa wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho aho ni kuri 11 kuri 13 Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti icyo wakoze icyo ni iki ku murongo wa 14 Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose uzajya ugenda ukuririnda uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino tusimbuke tujye hariya ku murongo wa 21 ari nawe uheruka nyine uyu mutwe w'amagambo haravuga ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika aya magambo niyo tugiye kuvugaho uyu mwanya nkuri Adamu na Eva ntabwo nasubiramo yose uko yakabaye murayizi muzi nyine ko inzoka yaje gashuka Eva Eva akarya ku rubuto Imana yabujije umugabo we aje Adamu Eva amuhaho Adamu nawe aryaho ahangana Imana ije bamaze gukonsoma icyo cyaha bamaze kurya kuri urwo rubuto ari Adamu na Eva bamaze kuryaho inzoka nayo yakoze umurimo wayo wo kubagusha no kubateranya n'Imana yabo Imana iza ibaza Adamu iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa ariko ubwo usomye hariya hejuru gato ngo bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri iyo ngobyi mu mafu ya nimunsi wa mugabo n'umugore we ngo bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti uri he arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ntinyishwa n'uko nambaye ubusa ndihisha ariko kazwi niho ngiye gusubiramo ngo Imana iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa urumva barasaga n'ubundi babaye ubusa ariko batabibona kuko kiriya giti bariyeho ni giti ngo cyamenyeshaga ubwiza cyamenyeshaga ubwenge kumenya icyiza n'ikibi
urumva bamaze kujya kuri kiriya giti barakangutse niho babonye ko bambaye ubusa ubundi mbere ntibayibonaga niyo mpamvu Imana yabajije Adamu ngo ninde wakubwiye ko wambaye ubusa niho kubera mbese byagenze bite gutajyaga ubibona noneho bibonye gute mubonye gute ko wambaye ubusa urumva rero ko nyuma y'icyaha na mbere y'icyaha ibintu byarahindutse uko babonaga ibintu mbere se ko babibonaga nyuma kiriya giti nyine cyatumye bakanguka ariko marerezo mabi bakanguka bakangukira mu cyaha kuko babonye ibyo batabonaga mbere bitewe n'uko nyine icyo giti ko cyabahaye ubwenge ariko ubwo bwenge bagize si ubwenge Imana yashaka ko bagira kuko Imana yashaka kubabona ari abantu bubaha Imana badakeneye kujya muri ibyo byo kumenya ubwenge n'ubucakura ngubwo bwose ubwo rero iri jambo ry'uyu munsi ni ijambo nshaka kuvugaho ibintu nka bitatu Imana yabajije Adamu ngo ninde wakubwiye ko wambaye ubusa Imana yaramubajije Imana kandi ngo ibaza Eva ibaza umugore iti icyo wakoze icyo ni iki ibisubizo bagiye batanga nabwo ntabwo nabitinzeho cyane ariko ndashaka kugera kuri hari ahantu ha gatatu ngo Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka ntabwo Imana yabajije inzoka Imana yaje ibaza Adamu ibaza na Eva ariko igeze ku nzoka ntabwo yabajije inzoka ngo Imana yabwiye iyo nzoka ngo kuko ukoze ibyo uri ikivume ntabwo inzoka yari ikeneye kubazwa habajijwe abantu Imana mbese Imana ibonye inzoka aho batuye ntacyo niko nkubaza ikintu ukoze wa nzoka we nandi cyo niko nkubaza rwose ko ndakubaza si ikintu mbese Imana mbese ibi ngibi bihishe ikintu gikomeye cyane cyuko inzoka yo ntabwo yagomba kwirirwa ibazwa ibyo yakoze niko imeze nyine Satani yagiye muri iyo nzoka Satani se wamubaza iki ni se kibi ni umugome ni mubi yavuye mu ijuru akoze amahano Satani ageze mu isi akora amahano nta kimana yari ikeneye kubaza inzoka mbese ubwo Satani ubwo niyo icyo bishatse gusobanura ahubwo Imana ngo yabwiye inzoka ngo uri ikivume we ntacyo nkubaza rwose ntacyo mvugana nawe si nkubaza uko byagenze ntabwo nirwo nkubaza uri ikivume ndakuvumye urumva ko Adamu we ntiyavumwe na Eva ntiyavumwe ahubwo havumwe inzoka ubu inzoka abasobanura bibiliya bavuga ko inzoka ngo ubundi ngo yari akaremwa keza gafite amabara meza kanaguruka ntabwo inzoka yagenderaga hasi nk'ibyo nk'uko mubizi ubu inzoka yari akaremwa keza cyane kaguruka rwose gasa neza n'amabara meza cyane gashimishije kaguruka nk'inyoni nk'igisiga ntaho gahuriye n'umukungu wo hasi ariko hano Uwiteka avuga ngo wa nzoka we kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose uzajya ugenda ukururinda uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe Imana yavumye inzoka Imana yavumye Satani hano bashaka kugeraho cyane muri iri jambo ni hari hadusomye nyuma ibyo byose nkinumva uko byagenze mbivuze mu ncamake ariko byaherutswe n'uko ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu hanyuma irayibambika Yesu ashimwe nubwo habayeho amakosa nubwo habayeho iki cyaha cya Adamu na Eva bo ntibavumye havumye inzoka rwose ndabamenyesha ko Adamu atavumwe n'inzoka ntiyavumwe ahubwo nako na Eva ntiyavumwe ahubwo havumwe inzoka ikindi ahangaha mvuzeho ni icyerekana urukundo Imana ikunda abantu nubwo Adamu yakosheje nubwo Eva yakosheje Imana ngo ibaremere imyambaro y'impu irayibambika imyambaro y'impu se yabonetse bigenze gute ko kugeza icyo gihe nta ruhu tuzi rwabagaho ahubwo icyabaye nubwo natakwirirwa tekereza cyane Imana yishe inyamaswa imwe noneho Imana imaze kwica iyo nyamaswa iyivanaho uruhu
urwo ruho ni rwo Imana yambitse Adamu na Eva. Mu yandi magambo habonetse igitambo muri icyo gihe muri Edeni, habonetse igitambo cy'inyamaswa yapfuye. None iyo nyamaswa yapfuye uruhu rwayo nirwo rwahindutse imyambaro ya Adamu na Eva. Mu yandi magambo Adamu na Eva buriya babonye imbabazi z'Imana muri uyu murongo harimo imbabazi z'Imana kuri Adamu na Eva. Kandi iyo nyamaswa yapfuye hakaboneka uruhu rwayo kugira ngo rwambike Adamu na Eva, ari amaraso y'iyo nyamaswa yashushanyaga amaraso ya Yesu uzapfa nyuma. Urumva Adamu na Eva babonye igitambo muri Edeni muri icyo gihe mbere y'uko Yesu apfa nyine, hafi iyo nyamaswa ishushanya Yesu wagomba kuzapfa n'ubundi ari Adamu wa kabiri ubwo wari kuje. Ayo maraso yamenetse iyo nyamaswa yabaye igitambo cya Adamu na Eva. Abantu benshi bajya bavuga ariko ngo Adamu ni umuntu ukomeye, umuntu wa mbere Imana yaremye. Ntabwo Adamu ari uwo kurimbuka bene data, ntabwo Adamu ari uwo kurimbuka. Adamu ni umuntu uri mu mateka y'ijuru n'isi, ni umuntu uzwi, niwe muntu wa mbere waremwe, niwe muntu waremwe. Abantu bose tumukomokaho, urumva ntabwo ngiye gushima Adamu ko yakoze icyaha, ariko ndashaka kubabwira ko Adamu ari umuntu udasanzwe. Imana yamuremeye, yamushyiriyeho igitambo, iyo nyamaswa irapfa, amaraso arameneka. Buriya mu by'ukuri inyamaswa yapfuye icyo gihe, Imana ishaka uruhu rwo kwambika Adamu na Eva, iyo nyamaswa yabaye igitambo cya Adamu na Eva. Hanyuma mu kurangiza iri jambo rero ndashaka kuvuga iki kintu. Ntabwo Imana yakoze igusikira cyo kwica iyo nyamaswa ngo ibone uruhu, ahubwo Imana ubwayo niyo yiyambikiye Adamu na Eva ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika. Bene data, mwumve kwambikwa n'Imana, kwambikwa n'Imana. Adamu na Eva bagiriwe impuhwe, bagiriwe imbabazi n'Imana nubwo bakosheje, ariko Imana ubwayo niyo yabiyambikiye imaze kubashakira uruhu ruvuye mu nyamaswa Imana yishe. Mu yandi magambo, mbese mu by'ukuri buriya nubwo haje kubaho ko Kayini yica Abeli, Kayini agapfa nyine nk'umuntu, ariko icyabanje gupfa mu byaremwe ni inyamaswa yo muri Edeni yapfiriye ahantu hakorewe icyaha cya mbere. Icyaha cya mbere cyakozwe n'umuntu wa mbere ku isi ariwe Adamu na Eva. Igitambo cy'abo bantu kibonekera muri Edeni. Hanyuma Imana imaze kubona urwo ruhu, iraniyo yabiyambikira imyenda, niyo yabambitse. Imana niyo yambitse Adamu na Eva. Bisobanura ko mu by'ukuri utekereje neza wasanga hari imbabazi z'Imana zabonetse muri ubu buryo, kuko ntabwo Imana yabiyambikira imyenda hatari urukundo n'ubundi icyo bafitiye. Kandi kiriya gitambo cyabonetse kiriya nyamaswa muri Edeni cyashushanyaga Yesu wagomba kuzaza n'ubundi agapfira abantu, noneho kuko ubundi amaraso y'inyamaswa n'ubundi bitambo byakomeje kugenda bitangwa nyuma, ariko Imana yavuze ko ibyo bitambo by'ukuri itabyishimira, ahubwo ko hakwiye kuboneka amaraso y'umuntu utunganye nk'Imana. Uwo muntu ntiyari kuboneka mu isi no mu ijuru, ahubwo Imana ubwayo yihinduye umuntu iza mu ishusho y'umuntu. Tubona abantu babona Yesu, buriya Yesu yari umuntu nyuma ariko ibera ari Imana. Noneho haboneka amaraso atari ya nyamaswa yo muri Edeni, ahubwo noneho haboneka amaraso y'umuntu utunganye nk'Imana ariwe Yesu. Ubwo rero muri Edeni habonetse amaraso ameneka kugira ngo Imana yambike Adamu na Eva, niyo yabiyambikiye. Ariko nyuma haje kuboneka andi maraso, amaraso y'umwana w'Imana ariwe Yesu Kristo. Noneho aya maraso atanga imbabazi ku bantu bose bo mu isi bazamwemera nk'umwami n'umukiza. Tugire gusenga Imana. Imana yacu nubwo ihana ariko ni inyembabazi. Adamu yarakosheje na Eva arakosa, ariko havumwe inzoka, ahubwo Imana ikora vuba vuba ku byo ishaka. Uruhu yambika umuntu wa mbere yari imaze kurema nubwo yakosheje bwose, uwo muntu ari we Adamu n'umugore we Eva. Imana ngo ishaka uruhu irabambika, ntabwo ari we biyambitse, ahubwo ni Imana yabambitse. Ngo Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika. Imana yabambitse. Mwene data,
yangubira ko imana yacu ni urukundo habayeho icyaha kuko barahanwe ntabwo twagiye mu bihano byose bahawe ariko byashubijwe n'uko imana ishatse uruhu ikabiyambikira kugira ngo igaragaze mu by'ukuri ko ikibakifitiye imbabazi imana yacu y'imbabazi imana yacu niyo gukundwa imana yacu nubwo cyatugiriye imbabazi ariko noneho binyura mu maraso ya Yesu Kristo tugacungurwa burundu tukabona agakiza k'Imana kubwo amaraso ya Yesu yamenetse iyo tumwemeye nk'umwami n'umukiza ntabwo haboneka inyamaswa ipfa nk'ira yo muri Edeni ahubwo haboneka amaraso ya Yesu atuvanaho ibyaha amaraso ya Yesu ni branko asiba ibyaha amaraso ya Yesu azahanagura ibyaha ku muntu wese umwemera iyo branko amaraso ya Yesu yahanaguye avanaho burundu ibyaha byose ku muntu umwemera numva ngo ibyaha umuntu yakoze niba wemera Yesu ibyaha wakoze niba wemera Yesu umwami n'umukiza ukaba yahindutse umwana w'Imana ibyaha wakoze birahanagurika nibyo uri gukora muri iki gihe birahanagurika nibyo uzakora birahanagurika byose kuko amaraso ya Yesu aturuka muri past imbere inyuma akagenda hanagura no muri present akagenda hanagura no muri future ibyaha byawe byose bisanga iyo bihana amaraso ya Yesu bihita bihanagurika imana yacu ni nyembabazi mwemere Yesu mwami n'umukiza mwihane ibyaha byanyu byose kugira ngo ayo mahirwe y'amaraso ya Yesu avanaho ibyaha ayo mahirwe aba yawe nawe Yohana ati nguyu umwana w'intama w'imana uvanaho ibyaha by'abari mu isi amaraso ya Yesu avanaho ibyaha by'abamwemera bose uyu mwari natangaza yuko abamaze kumwemera dufite ubwishingizi bwo kuzaba mu ijuru iteka ryose kuko twabonye inshungu twabonye ikiguzi Yesu yatanze ikiguzi cy'amaraso ye ku byaha byose by'abamwemera nta n'umwe umwemera uzacirwaho iteka kuko Yesu yamaze gufata igihano mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe muri Edeni hakoreye ibintu bitagushimishije uhana babikoze ari Adamu na Eva ariko ugeze ku nzoka yo urayivuma ariko bisobwa nuko washatse uruhu ruvuye ku nyamaswa wishe inyamaswa urwo ruhu rwavuyeho rutanga uruhu haboneka uruhu kuri iyo nyamaswa hanyuma urwambika Adamu na Eva urabiyambikira mwami wowe ubwawe ndibira ko babo igihe babonaga uri kubambika babonye ko hari n'imbabazi z'Imana zimagarutseho mu bundi buryo warakoze cyane kubahumuriza uko kabereka yuko nubwo wabahannye ariko ko ukiri umunyembabazi kandi ko ukibakunze mwami Yesu urukundo wakunze bariya muri Edeni ndagusaba kugira ngo urugaragaze no muri iki gihe noneho tubona amaraso ya Yesu yamenetse kugira ngo noneho abamwemeye bose mwami bumve urwo rukundo rwawe muri bo bumve mwami Yesu ubambika ongera wambika abemeye Yesu mwami ongera ubambike ongera ubavane mu kimwaro ahubwo ubambike bumve banejejwe nuko amaraso ya Yesu yabonetse kandi ko bamwemeye bityo bahore bafite amara mu mutima kuko ubambitse umwambaro mushya batari bafite kubwo amaraso ya Yesu bakaba bafite amahirwe angana gutyo ndasenze mwami kugira ngo iri jambo rifashe umuntu wese uryumva kandi buri wese atane yuko uri umunyembabazi mwami Yesu Kristo kutagurakara iteka ryose ahubwo ko ugaruka ukaza ukambika abo wari wahannye mu gihe bemeye guca bugufi bakemera Yesu nk'umwami n'umukiza abo ngabo umwami uraza ukabambika umwambaro wo gukiranuka kandi bakabana nabo kuzageza iteka ryose urakoze mwami wacu urakoze ko utuganirije ku ijambo ryawe ugatwibutse byo muri Edeni ariko bikaba bishobora nuko tubona ko amaraso ya Yesu yabonetse kandi ko ari abana ho burundu ibyaha by'abamwemera bose byambaje mu izina rya Yesu amen Yesu ni we shuti yacu ni utwikorerera imibabaro